Kuri mikoro ndi kumwe n'umutumirwa wanje w'uyu munsi, nifuza ko abanza akatwibwira kugira ngo dukomeze n'ikiganiro cy'uyu munsi. Watwibwira kugira ngo abagukurikira bamenye uwo uriwe. Murakoze cyane, nje nitwa Gaby Bitana, nkaba n'umusinzira. Dusanzwe tuye ahantu hitwa mu Kanyaga, ni ku Ndondo z'Ibuvira, muri make ngira ngo ni uko birahagije. Murakoze cyane Gaby. Dukunze kukubona cyane cyane mu bintu bijyanye n'umuco, ndetse nibutsa n'abadukurikirana ko uri mu bantu cyane bakunze kugaragaza umuco wa Kinyamurenge mu mahanga. Ndibuka mu myaka yashize 5 cyangwa 6 wazanye igitekerezo uracubaka cyitwa ikirambi. Ndatekereza ko abantu benshi badukurikirana barashobora kuba batazi ikirambi ni iki. Ese ubundi ijambo ikirambi ni iki? Murakoze cyane, numva ari ikibazo cyiza mubajije. Mu by'ukuri tutaragera ku mpamvu zatumye dukora iki kintu, nk'uko bibaje twagira ngo tubanze tubasobanurire ikirambi icyo ari cyo. Ikirambi ni agace gato kagize inzu ya Kinyamurenge. Cyane cyane ikirambi ni ahantu abantu bose bahurira. Ndibuka habaga agatorero k'abanyamurenge k'abagabo, hakaba n'agatorero k'abagore cyangwa se abagore bakunda kwicara. Ariko ikirambi ahanini niho hantu usanga abantu bose bahurira, abagabo, abagore, abana, abahungu n'abakobwa, usanga ariho bahurira kandi akariho baganirira. Rero ikirambi mu Kinyamurenge ni ikintu cirazima cyane, ni ikintu gifite umumaro ukomeye. Urumva ko ni agace ko mu nzu, ariko hakorerwamo ibintu byinshi, hacibwamo imanza, abakiriya b'abashitsi niho bafungurira, niho bicarira, niho bicara, niho hantu hakunzwe mbese kurusha utundi duce twavuga tugize inzu za Kinyamurenge. Nimba numva neza uravuze ati inzu za Kinyamurenge zifite uduce twinshi. Ese wadusobanurira utwo duce tundi tw'inzu ya Kinyamurenge? Inzu ya Kinyamurenge harimo uduce koko twinshi, harimo ico kirambi, hariho mu mbere, hariho mu Rwinka, hariho mu Gihumba, akaba n'ibindi bice byo hejuru twakwita idari n'urusenge. Urusenge niho bamanikaga inkwi, idari niryo wasangaga naho bifashisha mu gushaho inkwi cyangwa se ibigori. Nanone akaba mu Rwinka nahavuze. Two duce n'ahandi ngo ni mu ahantu habaga hagati y'iziko ugana hepfo bahitaga ndibagiwe ku kantu. Ariko mu mbere ni ahandi habaga gasika, akaba hakuza kuba hari n'iziko, ni naho kenshi abageni bahitiraga. Hakaba no mu Rubumbiro, niho nanibagiwe. Urumva ko habaga hari uduce twinshi tugize inzu ya Kinyamurenge, ariko cyane cyane tugarutse ku kirambi, niho hantu rwose usanga hafite umumaro ukomeye kurusha ahandi. Nubwo n'ahandi hafite umumaro, ariko cyane cyane ikirambi ni ikintu gikomeye. Niyo mpamvu iri zina twabyifashishije kugira ngo dutangire turikoreshe mu byo uribuze kumbaza ngira ngo wantumiriye, ubwo tuzaza kubibagezaho. Gaby urakoze cyane. Ndumva ibisobanuro by'inzu y'Ikinyamurenge harimo ibice byinshi. Hari bimwe uvuze nanjye ntari nzi mu Rwinka, n'ubu uhambagije ntabwo namenya ngo ni hehe, ariko ndumva ifite ibice byinshi. Ariko muri ibyo bice byinshi uhitamo ikirambi ku mpamvu wavuzemo hariya. Wise kino kintu ikirambi, kandi koko ndibuka ko
buri mwaka cyarakorwaga ndetse hakazamo ibintu by'umuco kinyamurenge ndetse no guhugura abana batoya kumenya umuco w'ikinyamurenge. Ese kugeza uyu munsi birakomeje cyangwa mwarabihagaritse? Birakomeje, ntabwo twahagaze, turacyakomeje nubwo rimwe na rimwe nyine abantu bagira ubushangu cyangwa se ubunebwe uko benshi bakunze kubivuga. Iki gikorwa kiracyakomeje kiturimo. Bazavuga ngo ushobora gusiga ikikwirukansa cyangwa ikikwirukana, ariko ikikwirukankamo ntabwo ushobora gusiga, nta nubwo wakireka. Ibi bintu biturimo tuzabikora. Ndibuka iki gikorwa cyatangiye kera cyane, twatangiye kubitekereza n'undi mugabo mwene wacu, turabitekereza icyo gihari nko muri 2000 ngira ngo 9 cyangwa 10. Turagitekereza tukiri muri Afurika, tugerageza kureba uburyo twagisha mu bikorwa. Icyo gihe ntizadukundira. Uwacu yahise aja mu pasiteri aravuga ati ngaho uzakomeze n'ibyo bintu. Aho tugereye ino mu by'ukuri byagumye kumvamo cyane, kandi ntekereza uburyo twahunze. Burya iyo mwahuye n'ibibazo zuhunga hari tudahungana, ibikoresho byo mu nzu bita, ariko ikintu utahungana ni umuco. Mbese ikintu utata ushobora guhungana ni umuco wawe. Ungana umuco wawe kandi ukaba wabyaza umusaruro cyangwa se ukaba wanabigisha n'abandi muri kumwe. Rero nasanze ibibazo by'abanyamurenge twahuye nabyo byari bikomeye. Tekereza ko nitwahunga tukana duhura n'andi moko cyangwa se n'indi mico, tuzageraho tuzata umuco wacu usange turagiye. Icyo gihe rero ndavuga ati ibyiza ni uko abantu bahaguruka tugakora ikintu kijyanye n'umuco, cyane cyane kwibutsa abana umuco wacu no kubibigisha, ndetse n'abantu bagiye bata umuco. Ndakubwira akantu gato byenda katumye cyane nongera gutegura ibitekerezo nagize hambere. Hari umugabo twabanye ahantu hari irungu ryinshi cyane, twari abanyamurenge babiri mu bantu barenga 100 cyangwa 5 yani mu hahandi ubona irungu ukaza uribonamo hafi kurikoraho. Noneho umugabo arambwira ati atuzi uko nza nkumbura, ati nkagira naho nkumbura ngo akamasa k'imfubyi twagiraga. None umuntu w'umugabo wavuga ngo gukumbura akamasa k'imfubyi, ndavuga ati ko biracitse, ndavuga ati ko birakomeye, mureke duhaguruke turebe uburyo twubaka umuco wacu. Noneho bukeye numva icyo ni ikintu njije yimyumviye. Hakaba ari ikindi kintu nje nabashe kubwirwa n'abandi bantu, bambwira ko ari umwana wari mushasha ngo aje kuja ruguru. Ageze ruguru urumva bararamukanya kwa se wabo, baja munka baragaruka. Ageze muhira muzi ko umuco wa Kinyamurenge twagira ikintu bita mpuruyaha. Iyo wazindukurukaga uvuye ahantu wabwiraga abandi amakuru. Ayo makuru bayitaga mpuruyaha, amakuru y'urugendo rwawe. Noneho umwana ageze mu rugo bamubajije akavuga nyine ko bakomeye iwabo bose ari amahoro. Agera n'ahantu avuga ko bose wabo yamubwiye ko ari inka yabo ngo itwite, inka ikuriwe mu Kinyamurenge baba gukurirwa. Noneho numva ko ibintu bikomeye, aravuga ati iyi devoir ni yacu nk'ababyeyi, nk'abantu bakuze tugomba guhaguruka tukigisha abana. Ikigira gatatu cyatumye kigenda kimpusa cyangwa gituma ibintu tubikora, ni umwana nabajije mubaza umurara wabo, ambwira umurara wa se na nyina, arabivanga kuko yovuga ati ni umutwari umusita. Nuvuga ngo se ni umutwari, nyina ni umusita. Nanze kubivuga cyangwa se akavuga ko ari umusinzira w'umurundi cyangwa w'umuhiga. Noneho numva ko ibintu muzo kuri bitoroshe. Ikindi kintu cya nyuma rero ni ikijanye n'izi za WhatsApp. WhatsApp nabonye ko ni anti umuco, ni ikintu cyaje gisenya umuco wacu. Iwacu twaricara mu kirandi tukaganira, ababyeyi twumva impanuro zabo, twumva ibitekerezo byabo,
tukumva aho baca imanza, tukumva ibintu bitandukanye bijanye kandi byubaka umuco wacu. Rero numvise cyangwa se ndebye iyi WhatsApp nayo iri mu guhuza abatandukanye, igatandukanya begeranye. Usanga abantu batanu bicaye mu nzu, basanga buri wese kacatinga nabo hirya no hino, ariko bavugisha umwana ntakumva. None bati se uyu muco wacu uzagarukira hehe? Tuzakura gutya bigende bite? Nabo batereka dushinge ico kintu no gihuza na cya kintu twatangije n'urya mugabo navuga umupasiteri, nabo batereka turebe uburyo gishirwa mu bikorwa. 2013 twatangiye ico twise MCD, bisobanura ngo mu Kirambi Celebration Day. Twari gitangiye cyakozwe inkubwe nka 3 imyaka igenda ikurikirana, ariko ubu dusa n'abantu ko turanasaza, tugira ngo abana barebe ukuntu bifata. Ico kintu rero kirahari, kiturimo, twaragitangije, abantu baragikunze kandi cyafashije benshi cyane. Abantu bagiye baduhamagara batwandikira bavuga ko mu Kirambi ari igikorwa ciza rwose twatangije. Twaragitangije n'intege nke, tugitangiza tutabishoboye, ariko hari abashobora kuba babizi cyane, baza bakagifata bakagiteza imbere. Dufite na vision kubwisakaza ahantu hose, gera ahantu hose tso tugikora, n'ikindi kugenda kigaruka buri mwaka. Ikindi rero twakoze ni cagakeye TV, naco nikigisha abana umuco wacu, ngira ngo mukunze kubibona, ngira ngo abana bacu tubegere, tubabaze, tubigishe ibijanye n'umuco wacu. Rero mu ncamake nivyo dufite, ni navyo twatangiye gukora kandi tubikomeje. Bwana Gabi, uravuze ati mwafunguye mufite na televiziyo, donc canal yitwa Gakeye TV. Ese impamvu yo kuyita Gakeye yo ntufatira indi zina, sibyo bimeze bite? Impamvu twahise Gakeye ni ijambo udashobora gusanga ahandi hantu, ngira ngo ni ijambo rya Kinyamurenge ry'indamukanyo. Impamvu twabyise nuko mu Kinyamurenge iyo uhuye n'umuntu ubanza kumuramutsa, ni ukuvuga nta kindi kintu ntiwanywa amazi cyangwa se tuvuga amata yo munsi utabanje kumarayo hejuru. Ntiwaja kuganiriza umuntu umubaze amakuru ye uwo ari we utabanje kumuramutsa. Ugura n'umuntu ukamuramutsa, yaba ari umugore akikiriza, umugabo akagusubiza ati Gakeye. Noneho ibiganiro bigahera aho ngaho muganira. Nasanze Gakeye ari ijambo y'urufunguzo umuco wacu. Uhuye n'umuntu, contact ya mbere ukora ni ukuramukanya ubati Gakeye. Rero iryo jambo niryo nafasha kugira ngo tubashe kurikoresha muri gahunda. Tuja kurangiza nanone ntabwo turangiza tutakubajije ikindi kibazo kimwe. Twatangizanye ikirambi mu myaka yashize 2013, tugitangira mu gihugu cy'Ubuholandi, kuri none turi mu gihugu cy'Ububirigi, kandi urebye ku mugabane w'Uburaya abanyamurenge bamaze kubayo atari bakeya. Ese hari ico uteganya ko nibura umwaka umwe igihe kimwe tushobora guhuza imbaraga twese icyo kirambi kikazabera ahantu hamwe? Kuko iyo birebye muri Amerika akenshi ni eta nini cyane, ariko baragerageza nanone ukabona bakoze ikintu nk'iki ngiki kandi kikitabirwa cyane, ndetse ikabamo n'ibikorwa bikomeye cyane birebwa n'isi yose, ndetse abana bakabiboneramo amahirwe yo kugira ibyo babaza n'ibyo babazwa. Ese hari icyo bitekerezaho mu myaka iri imbere ko byazashoboka? Natangiye nkubwira ko iyo umuntu ahunga, kuko twahunze n'abandi bakomeje guhunga, ushobora kudahungana ibintu byawe, ibikoresho, inka, ariko ushobora guhungana umuco wawe. Nubwo twavuye mu Buholandi tuzana mu Bubiligi, ntabwo bisobanura ko twabisize hariya, biracaturimo. Kandi icyo gikorwa tuzakomeza kugikora, haba mu Bubiligi, haba n'ahandi mu Buholandi. Ubu ko turabitegura rwose kuzatangira kubikora hano mu Bubiligi. Twaganira n'abakuru ba mutualité, batubwiye ko baduhaye umwanya tuzaze tubikore. Gusa nyine habaye ikibazo cya corona, sinzi ko uyu mwaka dushobora kuzakunda, ariko ni ikintu tuzakora kandi twasigaye n'abana bacu.
kandi bidasobanura ko ari twe gusa tugomba kubikora, n'abandi bashobora kuza bavuga ati iki kintu twebwe kukiorganiza, bakagitegura bakagikora, si icanje si icyacu ko turi hano, ni icy'abantu bose. Iyi ni vision yaje kugira ngo umuntu wese ufite ubushake cyangwa ufite ishaka ry'umuco agenda ahaguruke agikorere. Murakoze cyane Gaby ku butumire bwacu, kuba mwatwitabye uyu munsi mukaba mushoboye gusubiza ndetse n'ibibazo bimwe na bimwe twashoboye kubabaza. Tuzasubira ubutaha. Iyi ni parti ya mbere, turatekereza ko n'iya kabiri n'iya gatatu zizagenda ziza. Murakoze cyane kuba mwatwitabye. Turashimiye bwana munyamakuru kandi muzakomeze muri kwiza hirya no hino. Murakoze.